nanje nihera akantu kari karananiye gutandukanya shu nati byari byarananiye byose nakazangira n'imboga ukunda nicyo wanga kirageze ntiwukunda ngo shimisha wikwibaza byinshi turi intambwe humiriza tubi buhoro numva bita mundira reka mbisubike. Hello guys, twongeye kubasuhuza mwese. Iyi rero ni channel yitwa DSM Motivational. Murakaza neza cyane. Amazina yanjye nitwa Bamurate Cecile. Ubwo iyi channel tugiye kuzaza tubagezaho ibiganiro byiza cyane, ariko byiganjemo cyane inspiration y'abantu benshi batandukanye. So uyu munsi wa none turi kumwe n'umusore wacu mwiza, muramubona cyane, acyari umusore mutoya. Ubwo ni umunyempano, muramuzi cyane ahantu hatandukanye, abantu benshi ndizera ko bamuzi. Ubwo rero urakaza neza. Murakoze, meze neza, ndishimye kubwa Kristo Yesu, meze neza. Urakoze cyane. Ubwo se wakwibwira abantu badukurikiranye bose bakakumenya? Icyo nturi gisengere. Amazina yanjye nitwa Christophe Marame. Ariko hari irindi wibagiwe. Nese ijya gishwe tukuziho, ubwo kuri gushaka kurisha cyane. Iryo ga ni iry'akazi. Iry'akazi gajyo najyo ni ijyanje. Nese wadusobanurira izina gishishwa aho ryavuye, ko abantu benshi tukuzi ku izina rya gishishwa? Ya benshi batagira ni icyavuka cyangwa se ni icy'imyembe cyangwa icy'ibijumba. Igishishwa ni protector. Okay, abantu barabibumva. Rero izina gishishwa ryavuye muri protector, ni akazi akora ka buri munsi. Yahisemo rero kubyita igishishwa, niyo mpamvu bamwita gishishwa. So urakoze cyane. None se gishishwa, waba wubatse uri singo cyangwa waba warigeze wubaka ugasenya? Rifeke azasenya, asenya uwubatse, ntiyasenya utarubaka. Ubwo rero abadukurikiranye bose, waba ab'ingumi, waba bafite iyerekwa, mwari itambutsa, uyu ni umusore ukiri singo. Ubwo rero mwaba batambutsa iyerekwa ryanyu. So urakoze cyane. Nese gishishwa, ubwo se ibi bintu ni impano yawe cyangwa wabigiyemo wenda kubwa impamvu runaka bw'inyungu zawe cyangwa? Ni impano umuntu avukana bidasaba ngo aje kuyiga ku masomo. Ni impano umuntu abana nawe mu buzima bwa buri munsi. Abenshi irabakijije, natwe biri mu nzira. Ni byiza cyane. Noneho ufite, uri guteganya ko fiti yawe izaba nziza ku mpamvu za comedy? Icyo ntugisengere. Yoba mbi gute? Sadi cyane, ni byiza cyane. Ubwo nese ko tuzatubona kandi uri umufana wa Meddy, ubwo Meddy nk'aya amasaha muhuye wamubwira nk'iki? Ubu nyine ntabwo ndagira igitekerezo cyo kumubwira. Ubu nyine reka reka. Ariko gusura mufana? Yego. Ni byiza cyane. None se nk'ubu ni gute wowe wamashije kuja mu bintu bya media cyane, kandi urebye abanyamurenge kenshi bagenza kubifata ko ari nk'uburara kuja muri media, bafata nk'aho umuntu aba yabaye ukundi. Nese wowe ni gute wafashe umwanzuro wo kuba wamasha kuja muri media? Wowe waragishije si inama, cyangwa wowe nyine warigiriye inama ukamasha kubijamo ukirengagiza amagambo bavuga? Okay, asandi hari n'ubikirara nta ataje kuri media. Ibyo byo ni muri karakteri z'umuntu, ntabwo navuga ngo media niyo itume umuntu abikirara. Oya, ahubwo wujamo bitewe n'izo karakteri zawe. Ariko media ntabwo ari ukusobanura ngo abayigiyemo n'ibirara. Oya, harimo imfura. Urakoze cyane. None se ngiye nama wagira abantu benshi batekereza ko kuja muri media ari ibintu by'uburara, kuja muri media wabaye ukundi, ni ngiye nama wowe waheza abandi basore bagenzi bawe cyangwa se abandi bantu bose baba bifuza kuja muri media bakaba batinya umuco cyangwa ibyo abantu bavuga? Ni ngiye nama wowe wabagira wowe nkawe? Bazavuga ngo hanze kuvuga aheze mu nda ya nyina. Rero bashobora kukuvuga uri muhira nta n'icyo wakoze. Kuri media rero abafite tara zose bazitambutse baze
baze bakore kabisa tuzabashigikira tubari inyuma naho kuvuga bira no gutindaga mu gihura nyuma ngo tuzadusa nk'abatinze ku ndondo cyane benshi rero bakabifata nk'amakosa ntagara amakosa ngo rero wabaha inama yo kuba baje muri media nta kibazo kibirimo icyo ntibagisengere bihute ntibatinde urakoze cyane ubwo rero atubwiye ko impamvu bataje muri media habe no kuba uri mu rugo wakora uburara habe niyo waba uri he wakora uburara ntago bisobanuye ko wenda kujya muri media aricyo kigitera cyane uburara cyangwa kwitwikirara ubwo rero se abafite mwese mwumva mwafite impano yo kuba mwaje kuri media mukageza abantu ibintu bitandukanye ubwo nta kibazo rero umusore wacu batubwiye ko nta kibazo kibirimo kandi koko nta n'ikibazo hani kibazo muzaza mwumva mufite impano wenda kuri media media dufasha gutatanya makuru gutatanya wenda ikintu runaka cyagufasha kuba wahindura n'ubuzima bw'umuntu mugiye waje rero ukabaza impano yawanga bikagaragara nyine bigaca bikagenda kumbuga icyo gihe rero ufite icyo wahindurira n'ubwoko tugiye kugaruka kuri Meddy gake tituzi impamvu mukunda cyane sinzi nibo baba nkuririmba karirimbo ke kandi ubira ngo bashe kunezeza abadukurikiranye nubundi bakuzi kuri umuhanzi ukunda Meddy cyane ufana Meddy ubwo rero waduhanga karirimbo kamwe ugira ngo tuze gukomeza turibanda cyane kuturirimbo kubera ko turabizi kuri umufana we ubwo turimbira karirimbo kamwe gusa kaniya cyaba rimwe gusa kaniya bose bakwaka cyaba nk'igukunda Nawa kibagize byahise oherekana mama kari tukirama anna simfa hatitari kumwe n'undi nasara n'undi nasara kuhandagira aho wanyuze nsange numva Ari chama twetumva nyamara umutima ukacyumva na cyane ni tango kuku eka sigaye nigengesera n'ababa somutima irinda kuzagutenga guha umwiri cyukunda nicyo wanga Gerageze ntewe ukunda ngo shimisha wikwibaza byinshi tera intambwe humiriza tubi buhoro numva bita mundira reka mbisure wike nangire bundi bushya suko se mani urakoze cyane ubwo rero murabona ko tumaze kugira Meddy w'umunyamurenge urakoze cyane so turakomeje se tugarutse buki inyuma wavuze ko impano ufite impano mbese niki wabona hejuru y'impano ubona wenda impano yazakugeza kuki nk'uko ubona muri future yawe ubona impano yakugeza kuki ya urakoze ntamuntu udakora ikintu kidafite intego ubuzima buri wese akora ikintu kidafite intego gusa ukubona kubera ko abazuko ababibona benshi babona comedy nk'ubusazi niko nabivuga akavuga ati bari abasore no guta umwanya ariko umugihe ufite niwe umenye intego ufite ntago ari rubanda rugomba kumenya intego ufite seko ya impano ni nziza ikijije benshi tuvuge bakanye mu kwego n'abandi bose bari bakunzwe bamaze kugera icyo bagezaho benshi ni ukubera impano impano rero sikiza benshi ni ikintu utigera wiga ni ikintu wisangamo ugakura kikurima bikaba ngombwa rero kugikomeza iyo ugikomeje umenya impano ufite iragukiza ikibazo ni ukuyigira ntusobanukirwe impano ufite abenshi b'abanyamurenge niko twese twibwira twese situzoba pasiteri cyangwa se abakorari cyangwa se abarimu dore ruguru nakaza mbona bose urangije kwiga akaba umwarimu utabaye umwarimu akaba umuganga ubu nyine ga ntigi pasiteri kigezweho twese tuzoba abapasiteri tugomba gukora ibintu bigiye bitandukanye kugira ngo bizafashe sosiyete Nyamurenge urakoze akize neza cyane kutugezaho icyiza cy'impano ubwo uratubwiye ngo abantu bamaze gutera imbere utanze nk'urugero rwo bakanya mu kwengo n'inkire iterambere wo babonamo bagezeho
iterambere rya mbere ni ukuba intuza impano yawe guhesha isabune y'umutima isabune y'umutima wayumvise ntabwo navuze za gifura mama ifaranga wabigize neza cyane noneho wizeye neza ko bariya abantu bamaze gutera imbere nk'abanyakanyamukwe ngo bamaze gutera imbere mu buryo wizera ko bafite impano yabo ifite aho yabagejeje natwe ndimo turi kugana icyo tugisengera urakoze cyane none se ni gute wamenya ko ufite impano hari ukuntu nyine umuntu ashobora kubaho ntamenye ko wenda afite impano akaba wenda tuvuge niba afite impano ya komedi akaba yaje mu kindi kintu runaka kidahuye nicyo none se ni gute umuntu yamenya neza ko afite impano runaka akaba wenda ariyo yakomeza akanayikora kuko bikagenda neza so urakoze impano ubundi ni ikintu uba ukunda mu buzima bwawe no kurusha ibindi bintu akenshi nicyo kintu ukora ukanagikora neza utaracigiye gusa nuko urimo gusanga benshi akamasha kwiga bibiliya wenda plani wenda talenti iyo ari komedi cyangwa se ubunyamakuru abandi ngo bagiye kwigira ubwarimu abandi ngo bagiye kwigira iki rero ugasanga ugiye kontrata na tala yawe abenshi no kuyisobanukirwa ntaza yisobanukirwa kubera ko iyo utisobanukiwe nta wundi wayigusobanurira niho ugomba kwimenya rero tala yawe iyo ari yo bigeze neza cyane ubwo rero umuntu agomba kumenya impano yiwe agomba kumenya icyo akwiye gukora ntukaje mu kazi k'abandi buriya ntabwo wabikora neza niba ugira impano ya komedi ukaba waje mu gipasiteri uzasanga n'ubundi uri gukora ibintu bya komedi mu rusengero ubwo rero ugomba kumenya impano yawe kandi impano atubwiye neza ko ari ikintu wumva ukunda wicara ukora wenda no mu rugo wowe wenda uri mu rugo niba uri umuntu ukunda komedi ukaba wakora utu twa komedi usetsa abantu mu rugo ubwo so tugomba kumenya impano zacu tukazikurikiza tukareka kuja mu biti by'abandi ugize neza cyane ese gishi ni gute impano y'umuntu yamukiza ni gute yayikoresha kugira ngo umukize nyine ibe yaguhindurira ubuzima impano yawe cyo wavukanye kikubamo ni gute cyaguhindurira ubuzima yo urakoze nige ukora ibintu ukigarura imitima y'abafana niko nabivuga ukaba iyo talenti yawe kabisa bayumvishe bakayikunda ni ngombwa ko bica izindi nzira zigiye zitandukanye kugira ngo ishobore kugufasha mu buzima urakoze cyane mu gihe rero umuntu aba yigaruriye imitima y'abafana nicyo gihe usanga wenda abafana utanarebe wenda ngo urakora kuki uri gukora kubw'impano yawe ngo uhembwe wenda ari n'igihe abafana bonyine mu gihe wamaze kubigarurira bonyine usanga warakize kubw'impamvu runaka kuko umufana wawe ntazabona umerewe nabi ngo abe yaguterana mu kibazo ahubwo azagufasha icyo gihe ntabwo uzakena kubera ko uzaba ufite impano wakoresheje ubwo nese waba twagweza nk'iminota nk'ibiri cyangwa se umunota umwe ukaba nk'utubwira agasitori kamwe kajyanye na komedi nyine turabizi ko icyo umuntu akora buriya arakigendana muri we ubwo waba nk'utubwira bukeya ukaba nk'utuheza agasitori gatoya ka komedi cyangwa byinshi ko nabisize sinabigendanye ariko reka ngiye kubabwira ku bintu bine byadutanze tukigera imahanga hafi abanyamurenge bose bwa mbere hari umugabo waje mu mujyi maze kujya mu mujyi baramubwira ati imodoka zo mu mujyi zizazica soko ngo nzitwaze inkoni arangije murabona muri rompwe imodoka yiguka atigirama yatsa amatara y'umutuku ngo ntimuri kureba ngo uko ugiri kunyikira ijisho aba yikubisha inkoni amenya amatara y'abandi ari umushyitsi musaza baramufunze ati muzeye uko meneye imodoka ngo ni ukuga ngo basa bapfa imahanga ni uko unabonye iri kwica amaso mbona ntupfaga ni uko abantu bari mu kugenda kandi umugabo basanye ibyo kurya azana ibyo kurya baterekana agasabune ka give hariya gasa na shokora we noneho ararya aravuga ati n'aka kantu kuba kari mu biribwa akata ku gasabune umusaza waje gusanga urufuro rwamurenze ati soko ni mpongera ngo aka ni ka shokora kari mu biribwa basanga ari agasabune ni ibintu rero byaga biducanga imahanga bitewe n'aho twaturutse undi rero nanjye nihera akantu kari karananiye gutandukanya shu na tisha
byari byarananiye byose nakazangira ni imboga kasagira bakora meranje kasagira sinsobanukirwe ko tishari papeje ni pipi nako suko cyangwa ngonge ugize neza cyane ubwo aya pe ugomba gusobanukirwa tisho na ugize neza cyane abantu benshi bagukurikiranye kandi nizera ko bemerewe neza kuri izo story ubabwiye abafana bacu turabakunda tubahoza ku mutima nk'umuntu unanirwa gutanga like comment subscribe ibintu bitoga gutwara n'urushiringi rumwe rw'amakenya gutagira urukundo utazobonaga umwami imana icyo umuntu akurushije uzawemera twaje gususurutsa abantu cyane cyane imitima yakomeretse none gahemye turabararitse mu rukundo ntakugorana mutange share subscribe comment musharinge nyabona dukomeze dusangire ibyiza by'icyano yacu murakoze ugize neza cyane abantu muraye mwumva mwese mudufashe mukore subscribe kugira ngo dukomeze dusangire ibyiza by'ibintu byinshi tuzagenda tubagezaho murakoze cyane gishishwa wagize neza kutwitaba uri umutumire mwiza watwitabye uzahora uko nguko uzahorana mu mutima wo kuba wakwitaba abantu bose bakwiyambaje ukaba wabumva so mugize neza badukurikiranye mwese mwakoze cyane tubibutsa ko iyi ni ya channel ya DSM Motivational tuzahora tubazanira ibiganiro byiza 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 kandi cyane ikiganiro mwari kumwe nanjye Bamurate Cecile nawe utaha ikiganiro nakagaruka turi kumwe bye bye.